Akiriye turagarutse ku Mubano TV 1, turabakunda kandi tubitayeho. Kora subscribe, ikiganiro cy'uyu munsi kitagucaho. Twatembereye mu gihugu cya Uganda nka buri munsi nk'ukuntu tuba tumeze. Turi ahitwa Kyenkwanzi District. Twatembereye mu Banyarwanda b'ino Kyenkwanzi. Ni abantu b'aborozi cyane kandi ni abahinzi, ni abantu bakunda abantu kandi barakunda n'igihugu cyabo. Ahubwo twaje ku mubano, Umunyarwanda yabana ate n'abantu, ni ingeso ki Umunyarwanda yagira mu gihugu kibe kibe kitari icye, yakwifata ate, wabana ute n'abantu mu buryo busanzwe. Turakwakiriye mu kiganiro cyacu. Aho uri, hamagara mushuti wawe, hamagara umuryango, mwese mudukurikirane, mudukunde, mukore subscribe, mukore comment. Bagenzi, cyane cyane dukeneye comment zanyu. Ahari amakosa mudukosore, kuko hatari mwebwe ntabwo twabaho, nimwe mutugize, namwe murabizi. So dukeneye comment zanyu, dukeneye ubwenge bwanyu, ubuyobozi bwanyu mwatuyobora. Turabakunda kandi uyu munsi tuzanye n'undi mushyitsi nka buri munsi nk'ukuntu tubigenza ku Mubano One TV. Barakwita nde, mubyeyi? Uwimana iragiye Vestine. Turakwakiriye ku Mubano One TV. Ndabyishimiye nanjye. Kyenkwanzi gufasha ite? Cyenkwanzi nta kibazo dufite, Cyenkwanzi tumeze neza. Cyenkwanzi mu buhinzi turahinga, korora tukorora, umutekano turawufite, urebye nta kibazo dufite. Nta kibazo mufite, Imana ibarinze neza n'abaturage bagenzi banyu nta kibazo mufitanye nabo? Nta kibazo dufite rwose. Urashatse nangwa se ufiteyo imiryango ino? Narashatse, ndahabyariye, narahashakiye, ndanahabyariye. Warongowe n'Umunyarwanda w'iwanyu i Rwanda nangwa no hano muri Uganda? Ni iwacu i Rwanda, twarazanye. Mwarazanye, igihugu kibafashe neza, nta kibazo mufite? Nta kibazo dufite, uretse nka bino byo muri leta, kuba wabona nk'indangamuntu niho badusosora. Nta nama kare nyinshi tugiye tujyamo ngo Abanyarwanda bagire agaciro, ariko mu bigendanye n'umutekano, mu buzima busanzwe, turi aho tumeze neza. Ikibazo mwese, ikibazo ndebye hano mwese mufite ni ikibazo cy'indangamuntu. Indangamuntu irabarushya cyane kuba muri leta, mbese mutayifitemo cyane ukuboko ngo buri kimwe cyahabaye murakimenya, nangwa ni mwebwe mutajya mu nama zayo? Inama tuzijyamo, ariko nubwo tuzijyamo ntabwo Abanyarwanda kare, abayobozi bacu bo dufite baraturobanura. Barabarobanura. Hari abandi se mubibwira, nangwa murabimenya nkamwe mukabyimenyera, mukavuga ati baraturobanura, reka duceceke nabi? Hari ahandi mubyigeza hejuru ku bakuru babakuriye, muvuga ati bagenzi, twaje mu gihugu cya Uganda, ahandi nta kibazo twari dufite, ariko mu bintu bifatanye no muri leta nta kintu twavuga, baraturobanura bakadushyira hirya, nangwa ibintu mwarabyihereranye nkamwe? Tugerageza kubivuga, tukagerageza kuba nk'uko twaduhuye n'abayobozi bakomeye gutyo, ariko abayobozi bo hasi ntabwo batwitayeho urebye. Abayobozi bo hasi ntabwo babitayeho, ariko uretse ikibazo cy'indangamuntu ibindi byose biragenda neza. Umutekano turawufite, nta muntu bakubitira ubusa, nta muntu babaza guhaha, uko bishobotse byose. Icyatuzanye cyane cyane uyu munsi, bazanywe kuri gahunda yo kuvuga ngo umubano w'Abanyarwanda bawutorera umuyobozi. Abayobozi mutoye nkamwe murabareba bazashobora kubafata neza? Cyiza harimo n'abo mu gice cyacu aho dutuye kandi turabizeye. Harimo n'umupasiteri wacu batoye, hari n'abadukanguriye kuza ahangaha, nawe twe turavuga ati ubwo haje kwegeranya kw'Abanyarwanda, inama y'Abanyarwanda natwe twisanzemo, yabitubwiye rero turabyishimira, niko kwitabira. Muri make murumva ibyiringiro byanyu byose mubifite muri ahantu mutoye, ni mu batora yuko ubuzima bwanyu buri buhinduke? Biraza guhinduka, kuko icyo turaza kujya twifuza, icyo turaza kujya dukenera, turaza kujya tubabwira aho ururi mutarwumva. Yenda hari nk'ibyo bavuze kumva ntiwabona uko utambuka, ariko bo tuzajya tubabwira kuko tumenyeranye, twiriranwa, noneho bo batugerereyo. Ayo niyo mahirwe tugize uyu munsi. Batoye abantu bazajya babajya imbere mu bintu byabagoraga, cyane cyane mu bintu bya leta. Inama ziba mu gice ari inama za leta yazanye, batoye umuntu, batoye abantu bumva ngo bazajya babagerereza ibibazo byabo ku bandi bantu bazabakemurira ibibazo. Kandi ikindi. Turareba abantu bino bakunda cyane Museveni. Museveni muramukunze cyane? Museveni turamukunda. Ni umuperezida mwiza cyane cyane. Ni umuperezida, kuko ni ndebye umubyeyi mwese ndetse. Munezerewe cyane Perezida Museveni. Murumva muzamutora mwese? Tuzamutora. N'ibyanyu byose? N'ibyacu byose, ko nta wundi, niwe watumye tuba muri Uganda, niwe utumye tuba muri Kyenkwanzi yacu, tuyiyumvamo amahoro icyo ari cyo cyose, umutekano turawufite. Rero nta mpamvu yo kuvuga ngo twatora undi tudatoye Museveni. Ngira ngo murabyumva, abadukurikirana mwese, Abanyarwanda ba Uganda. Uretse kuvuga ngo ni abatinzemo, n'abo bakiza bafite umutekano, nubwo bahura na cyarengezi. Cyarengezi kenshi na kenshi zikunda kubaho cyane mu gihugu kitamenyereye, kitari icyawe. N'ururimi rukakurusha. N'ururimi ruba rubagora kenshi na kenshi, ariko turizera bwo ibintu byamenyekanye, mukamutoye n'umuntu nk'uwo, ibintu biri bukemuke. Urumva wabwira icyo Abanyarwanda bagenzi bawe basigaye mu gihugu cy'u Rwanda, nangwa se bari mu bihugu bindi? Wababwira iki ku nkuru mbi baba bafite ku gihugu cya Uganda, nangwa ku magambo atari meza? Wababwira iki? Nabahumuriza nkababwira ngo igihugu cya Uganda nta kibazo gifite. Igihugu cya Uganda gifite umutekano. Igihugu cya Uganda kirahahika, urahaha ibyawe ukabirya, nta muntu uguhagaze hejuru. Iyo ugiye gusaba serivisi y'ubuvuzi ntabwo bakurobanura, haba ugiye muri kiriniki, haba ugiye muri gavumenti, hose barakwakira. Nk'ubu nanjye abana batanu mbabyariye muri gavumenti, nta n'icumi bansaba. Uganda yibyariyemo abana batanu? Bose mbabyara muri gavumenti. Turi abanyamugisha bagenzi, abana Ntabwo batanu. rero navuga ngo Uganda hari ikibazo inteye. Abana banjye bariga muri leta, nta kibazo mfite. Nanjye ndababwira ngo ni amahoro. Ushoboye wese yakwisanga muri Uganda. Wese yakwisanga. Ushoboye wese yaza. Udatinya Uganda, utumva ibyo bayivugaho bitari byiza. Turi abantu bakunda abantu, turi abantu bamenya ikintu cyitwa umuntu. Kandi natwe uretse n'ibyo, niyo tugiye mu bihugu bindi natwe baradukunda, nta kibazo dufite n'abantu. Kora subscribe, ukore comment, udukurikirane. Cyane cyane dukeneye comment zanyu, mwa bantu mwe. Dukeneye comment zanyu, dukeneye ubwenge bwanyu bwo muri buduhe. Amagambo mwaduha niyo yadutera imbaraga, umurimo turimo tukawukomeza. Nimudakora comment muzaba muduciye intege, nimudakora subscribe muzaba mutaduhaye imirimo yo kuvuga, kubera yuko twebwe tuza hano kuvuga ibibabaje Umunyarwanda. Niki cyatuma Umunyarwanda atera imbere? Niki gisubiza Umunyarwanda inyuma? Niki gituma Umunyarwanda yibagirwa kavukire ye? Wakivugaho iki cyo bavuze hariya mu nama? Wabwira iki abo bantu bihakana kuba Abanyarwanda, akaba ari Umunyarwanda akavuga ngo jyewe ndi Umushoga, ndi Umugande, ndi Umurugwara, akiyita ibintu nk'ibyo ngibyo? Nk'abo bantu wabavugaho iki? Icyo mbavugaho ni uko iyo amaze kumenya nk'ururimi, noneho yakumva ari nk'aho agiye gusaba akazi, yakumva bamuvuze ati uriya ni Umujyapani, kuko bakunda kutwita Abajyapani, akumva yuko agomba, noneho yaba afashe nk'irangamuntu akavuga ati reka mpindure ndebe yuko yenda hariya nahakora iki, nahakura amaronko, bigatuma ashobora guhindura ubwoko, akavuga ati nitwa iki ngiki, kuko urwo rurimi rwahakoze iki? Amaze Aruzi. kurwiga. Niba ari Urushoga akaba azi kuruvuga, niba ari Urugwara akaba azi kuruvuga, ariko agatuma ajya kubinjiramo kugira ngo abasabe akazi. Urumva se icyo kintu cyaba cyiza, kubera imibereho tuba turimo, kugira ngo umuntu yigire ikindi kitari cye, yihindure undi muntu, yikure mu kuvuga ngo ndi Umunyarwanda, kubera imibereho mibi imuteye, arangize yihindura Umugande? Urumva icyo kintu ari cyo? Ntabwo ari cyiza, kubera yuko iyo nabwo bamaze kumenya yuko ari Umunyarwanda, kuko Umunyarwanda aho ari hose ntabwo yihisha. Abanyarwanda benshi bakunda kuvuga ko tuzi ubwenge cyane, tuzi gushakisha. Rero iyo ubagezemo ugakoresha bwa bwenge bw'Ubunyarwanda, bituma n'ubundi bakuvumbura, ntabwo ushobora kubihishamo. Ubwo rero nyine ntabwo biba byiza. Ariko nanone iyo tugize umutekano wacu, Museveni akadushyigikira, bituma n'icyo ukoze cyawe kigenda neza, nubwo wagikora byitwa ngo uri Umunyarwanda, ariko noneho ukaba ufite uvuga ngo mfite umutekano wanjye wuzuye. Ibyo nabyo wicara wumva utujeje, bigatuma utajya kwihindura ayandi moko. Hari iyindi challenge numvishije mu bantu bavuga ngo abantu Abanyarwanda bo mwasanze Uganda, abatunzi, tubyita abatunzi, abantu baba bafite inka batunze cyane, bakunda kubarobanura. Wowe urabivugaho iki? Nkawe wari wabireba bakurobanura, ureba batakwitayeho, bakuvuga amagambo mabi, nangwa se ni amagambo y'abantu agenda bagwira gusa? Njye nkanjye nibo banyakiriye, nabanye nabo umwaka wose, bankamira amata, mbana nabo. Ntabwo jyewe, kandi n'iyi saha nibo mbamo, nibo mpahiramo, nibo bantunze, nibo nisanzuyemo cyane. Njye ntabwo ndumva ibyo kuvuga ngo yenda Umunyarwanda bamurobanure cyangwa se bamwite iki. Kenshi na kenshi nibo duhahiyemo. Iyo umunyamahanga ubonye ubuze uko umufata, wigira kuri abo batunzi, bakaba aribo bakuyana. Ni bya bindi nyine, umuntu ntabwo aburaho ikibi bamuvugaho, ariko jyewe icyo nzi, abatunzi b'ino ni abantu beza. Ni abantu. Ni abantu beza ku buri muntu wese. Uganda ntabwo irobanura, actually ntabwo turobanura. Turi abantu twakira umuntu ukuntu aje, turakwakiriye. Umugabo wawe se wazanye nawe nangwa waje wenyine? Bari ku murimo. Njyewe nari mvuye mu nama y'abanyeshuri ku ishuri aho ngaho ku iri. Ubwo rero we yabanje kuhagera kare, noneho nanjye arangira nibwo ahise ntegera piki ndaza. Abagore bagenzi bawe bubatse bari muri Kyenkwanzi wabagira nama ki? Nangwa se abagore bari mu gihugu bindi wababwira, wabaha nama ki nk'iyo umugore yatanga mu nama muri bagenzi be? Inama nabahereza ni iyo gukunda igihugu urimo, kwihesha agaciro no kurinda umuco wawe, kuko utihesheje agaciro n'ubundi wakwandagara, nta gaciro waba ufite. Ariko iyo wihesheje agaciro, ugahesha agaciro igihugu cyawe, ugahesha agaciro agace utuyemo, n'amahoro urayabona. Urakoze cyane. Ngira ngo murabyumvishije, abantu badukurikirana. Nanjye reka mvuge kuri aka kantu kamfashaho cyane. Umunyarwanda aho uri hose, ikikuranga ni uko uri Umunyarwanda. Imana nimba yararemye amoko, ikarema indimi muri iyi si zirimo, tureke kwihindura ibyo tutari. Nimba uri Umunyarwanda, komera. Tujya tureba intwari zapfiriye ibihugu byazo, tureba intwari zapfiriye amadini yazo. Munyarwanda, niba uriye ukiyita Umukiga, niba uri iyo ngiyo ukiyita Umugande kandi uri Umunyarwanda, ugasanga Umunyarwanda mugenzi wawe arengana, ahohoterwa, wowe wariyise Musisi, wariyise na Musisi, wariyise Gakoza, ukareka mugenzi wawe agahohoterwa, warigize Umugande, nta nubwo uri intwari, nta n'umunsi uzaba intwari, kubera yuko n'icyo cyakatumye uba intwari y'icyo cyuri warakiyambuye, wigura ahandi. Twemere tube Abanyarwanda. Emera icyo cyurimo, mugenzi wawe ntahohoterwe, ntiwiyambure icyo cyuri kubera yuko ufite icyo ushaka. Ntabwo Imana yari insura kugira ngo ikugire Umunyarwanda. Munyarwanda, akunda mugenzi wawe. Hari Abanyarwanda binjiyemo ingeso zitari nziza, asanga undi ahohoterwa akigira nk'utaramubonye, nk'utanamuzi. Ariko se wowe ufite ugira ute amahoro, Umunyarwanda mugenzi wawe arengana, wowe ukajya mu buriri bwawe ukaryama, ukajya mu bana bawe ukaganira ko wasize Umunyarwanda mugenzi wawe ahohoterwa? Tugarukirize ingeso yo kuvuga ngo ntabwo turi Abanyarwanda, tukihakana Abanyarwanda, twajya mu Bagande ugasanga natwe turatuka Abanyarwanda. Umunyarwanda, amenya Umunyarwanda mugenzi wawe ahari, reka kumuhohotera. Nimba usanga ikimwica, mukize. Nusanga ikimuvura ugifite, kimuhe. Murekera guhohotera Abanyarwanda bagenzi banyu. Iyo ngeso yinjiye cyane muri Uganda, kuba mutakita kuri bagenzi banyu, mwarihinduye Abafumbira, mwarihinduye Abagande, mwarihinduye. Emera icyo cyuri, nimba upfa upfe nk'Umunyarwanda. Ndabakunda mwese aho muri.